Mwaramutse nanone, turabakunda, turabasuhuje mwese. Morning ku banyamahanga, morning everybody. Just now we are going to start. Conversation about you need to be a richer man, richest man. Okay, let use Ikinyarwanda. Kari kanyuzeho burya n'icyongereza turagenda da tukizimo gake. Ubwo rero biri sérieux, tugiye kureba ibintu bitatu, nubwo twavuga bibiri, tugiye kureba ibintu bibiri biranga umuntu uzaba umuherwe. Ibintu bibiri biranga umuntu uzaba umuherwe rero, icya mbere, uceceka. Reka nkubwire wowe nkurikiye ari ubwa mbere, kora subscribe, usharinge iyi videwo, comment, uvuge uko ubyumva. Noneho rero ku muntu mushyashya ukigera hano, ndashyira na nomero muri description kugira ngo tuzajye dukominikana. Ubwo rero iki kintu tugiye kukiganiraho. Icya mbere ni uguceceka. Burya guceceka ni ifeza. Burya niyo uceceka bakunda kukwita umunyabwenge, kandi burya ntabwo. Muzi impamvu mbabwiye guceceka? Umuntu, ikiranga ko umuntu azaba umuherwe ni uguceceka. Ndabaha urugero, cyane cyane abagore dukunda kugira amagambo menshi. 25,000 by'amagambo nibyo umugore yandikiwe, naho umugabo bikaba 12,500. Ubwo urumva abagore ni twebwe tugira amagambo menshi. Rero kugira ngo umuntu avuge ayashireyo, ujya usanga abagore bavuga n'ibidakwiriye kuvugwa. Rero ikikwereka ko umuntu azaba umuherwe, agira make. Umuntu ashobora kuza agiye kukumva kugira ngo akumve, ugasanga uriya umugore ugira amagambo uzamumenya, uzajya kumva nk'abantu hari umuntu ushaka kukuneka, akanega urugo rwawe rumeze rute, urugo rwawe rubayeho rute, ese ubanye n'umugabo gute? Ubwo rero uzajya kumva ubone umugore araje kugira ngo agukuremo amakuru, atangira ngo he, ngo runa, ngo uzi se ngo kwa nyirantuza ngo byaraye bigenze gutya na gutya, gutya na gutya. Ari kukubwira kugira ngo nawe ubwawe usorore uvuge ibiba mu rugo iwawe. Mva nshuti yanjye, ujye wirinda abantu nk'abo, barezi cyane, bashaka kumenya ubuzima bw'abantu. Ntabwo ari byiza kwicara kugira ngo uneke ingo z'abandi ngo zaramutse gute. Uzajye ubanza umenye amakuru y'urugo rwawe, kuko ntabwo ari byiza kugenda unekaneka kugira ngo umenye amakuru y'ingo z'abandi uko zaramutse. Ubwo rero ugomba kumenya urwawe, ugashaka n'ibiteza imbere urugo rwawe. Amazimwe, burya amagambo ntacyo amaze, ni ayo gutuma uta igihe cyawe, aho wagataye igihe ushaka ibyatuma umuryango wawe umererwa neza, ukazajya uzindukira mu ngo z'abandi ugiye gutara amakuru, kumenya izatanye, kumenya izaraye ziryana, kumenya abari barwana. Ntabwo ibyo ngibyo bizagira icyo bikumarira, kuko ntabwo bizaguteza imbere habe na gatoya. Ubwo rero ku badukurikiye, ibyo bintu, icya mbere mvuze yuko ari uguceceka. Burya iyo uri umuntu ukunda guceceka, nta n'umuntu, n'iyo umuntu ashatse kukuzanira ibintu by'amagambo abura aho aguhera. Ati: "Se runaka ko nagiye muniga?" Ujya umwima amakuru, ukavuga ati: "Hi." Gutya ariko kuganiriza nyine uratuza tu. Ati: "None se wowe?" Ukamubaza ikibazo, ukamubaza ati: "Se wowe ko byagenze gutyo, wakoze iki? Nk'umuntu ni igiki wakoze kugira ngo ubagire inama ibyo bintu bitazongera?" Ubwo icyo gihe habura ikindi akora, akavuga ati: "Uno muntu n'ikindi gihe ntabwo burya yongera kukumenyera." Ubundi babyita kumenyera, aba akumenyera, aba ashaka kukumenyera. Ikintu cyitwa guceceka ni cyiza, ikintu cyitwa guceceka ni cyiza cyane. Ikindi kintu cya kabiri rero tugiye kuvugaho, icya kabiri tuvuze guceceka. Ikindi cyatuma utera imbere, ikindi kintu kiranga umuntu, ikintu kiranga umuntu uzaba umunyabwenge, ahanga udushya. Bizaranga umuntu uzaba umuherwe, sorry, umuntu uzaba umuherwe aha akunda guhanga udushya. Ntukarebe umuntu ucuruza agataro cyangwa ngo urebe umuntu ucuruza wicururiza avoka umuseke, oya wimuseka. Cyangwa urebe umuntu agiye korora nk'inkoko imwe umuseke, oya. Utangirira ku nkoko imwe ukarangiriza ku mangazini, sibyo? Urashaka ko tuguhereza urugero se rwa benshi? Buriya Rubangura mu mateka ya Rubangura byatangiye acuruza urwembe. Urwembe se ntirwaguraga 10 n'urushinge. Yahereye ku rushinge rw'10 birangiza afite itaje, none bahita kwa Rubangura ikimenywa bose. Ubwo rero ntukagire bizinesi usuzugura, ubwo urwo rwari urugero, ibizaranga umuntu uzaba umuherwe. Nta bizinesi asuzugura habe na nkeya, bizinesi yose arayubaha akayiha agaciro. Ubwo rero ibyo ni ibintu bibiri biranga umuntu uzaba umuherwe. Murakoze cyane, bye, turabakunda.